Nongere mbasuze mbifurize ibi byiza mwebwe mudukurikiye mbabwire ko mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru insoresore zahondaguye abasekirite mu murenge wa Rugenga bari mu karere ka Burera insoresore zitwaje intwaro gakondo zirimo imihoro n'amahini ziraye mu basekirite barinda ibirombe by'amabuye y'agaciro zibagira intere ashize icyumweru abasore bafatiwe muri operasiyo idasanzwe nk'uko byemejwe n'ubuyobozi buriya murenge ubwo bugizi bwa nabi bwabereyemo buvuga ko uriya ruriya rugomo ngo rwakura abasekirite b'isosiyete icukura amabuye y'agaciro ya Gihundwe Wolfram Mining. Umunyamabanga ashinzwe ko rwa murenge wa Rugenga bari witwaze Murinda Tarcisse yavuze ko abasore 9 muri izo nsoresore bamaze gufatwa, 8 muri bo nabo mu murenge wa Kamubuga mu karere ka Gakenye, mu gihe umwe ari uwo mu murenge wa Mucaca akarere ka Burera. Yagize ati abamaze gufatwa bari gukurikiranwa n'inzego z'ubugenzacyaha bari kuri Libo. Kugeza ubu abafashwe bafungiye kuri station ya Libo ya Kirambo, mu gihe abasekirite bakomerekejwe bari kwitabwaho n'abaganga kugeza magingo aya ngaya nk'uko yagiye abigaruka. Mu yari makuru, umugenzuzi arasaba icyo imari ishorwa mu bigo by'inyamahanga imarira Abanyarwanda nk'uko bikomeje kugenda bigarukwaho. Umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta wungirije Munyanturire Jean-Claude arabaza ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB n'izindi nzego zikorana nacyo icyo imari gishora mu bigo cyangwa se companies by'ibinyamahanga imarira Abanyarwanda. Ni ikibazo yabajije ubwo abayobozi bitabaga komisiyo ishinzwe gukurikirana mikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu mu nteko ishinga amategeko PAC kuri uwa 11 Nzeri 2023. Honorable Murara Jean Damascene uri mu bagize PAC niwe wabanje kwibaza kwishoramari rikorwa n'ikigo cya REAF Limited cya Leta y'u Rwanda. Ati ibibazo birimo ishoramari rikorwa na REAF ubundi hari imigabane mike ati y'imishinga yanditse ikorera mu Rwanda ati ku buryo hashorwa hagati ya 30-40% na 60-70% 70% bigashorwa mu mishinga itanditse ndetse itanakorera mu Rwanda. Ubugenzuzi bwasanze nta cyizere gihari cy'uko companies zanditse cyangwa se zikorera mu Rwanda zitabyitaho. Ati kugira ngo rero bigirire akamaro Abanyarwanda, Perezida wa PAC Muhakwa Valensi ashingiye ku bibazo Murara yaramaze kugaragaza yabaje RDB inyungu gushora imari mu bigo byinshi by'ibinyamahanga bimarira abatuye u Rwanda. Ati inyungu se bifitiye abaturage niyihe? Munyanturire nawe yavuze ko ubugenzuzi bukuru bw'imari ya Leta nabwo bwibaza iki kibazo. Ati icyo kibazo mwabajije natwe turakibaza. Ati twebwe internally tuvuga tuti amafaranga azashorwa mu gihugu kuri kampani zo mu gihugu zaba ari inyarwanda cyangwa se inyamahanga ati ziri registered mu Rwanda. Ati migabane itagera no kuri 40% kuko amasezerano y'inyunguzanyo hagati y'u Rwanda na ADB ni banki ya Afurika itsura amajyambere ateganya ko ari hagati ya 30-40%. Ese amafaranga ashorwa muri kampani z'inyamahanga inyungu Abanyarwanda bazabonamo ni iyihe? Umugenzuzi mukuru imari wungirije yakomeje asobanura uburyo gushora amafaranga mu bigo bikorera mu Rwanda aribyo byafasha abaturage. Ati kuko urebye iyo amafaranga ashowe muri kompani ikorera mu Rwanda hari inyungu nyinshi iyo kompani ikoresha Abanyarwanda. Ati kandi itanga imisoro naho ikorera ati n'inzu yo mu Rwanda yabikodeshwa cyangwa se infrastructure ari aho ngaho. Ati ndetse hakaba no gutraininga Abanyarwanda cyane cyane ku bijyanye n'ikoranabuhanga. Munyanturi yagaragaje ko kuba amafaranga 30% ashorwa mu bigo by'amahanga bidakorera mu Rwanda bitaragaragaza inyungu ku Banyarwanda mu buryo butaziguye. Ati noneho rero wabona cya gice gisigaye 30% ashorwa muri kampani z'inyamahanga atukareba inyungu ukabona mu buryo buri direct cyangwa se strategic. Ati mu by'ukuri ntabwo zigaragara. Umuyobozi mukuru ushinzwe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa imishinga na gahunda za Leta muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi Ndayisenga Jean Bosco yasubije PAC n'ubugenzuzi bukuru bw'imari ko nubwo inyungu zitaziguye ku Banyarwanda zitagaragara muri ishoramari ibigo by'ibinyamahanga ngo biba byitezweho kuzana mu Rwanda imishinga yazabateza imbere. Ndayisenga agize ati navuga ko ADB ari ikigega nyafurika ati kugira ngo rero u Rwanda rukemererwe nuko rwemewe kuko ruzuzuza izo kondisiyo uko ari eshatu bya bice bigera kuri bitatu twavugaga ku gice cy'u Rwanda icyo muri East Africa ndetse no muri Afurika muri rusange. Uyu mushinga aturahura n'ibintu bitatu mu Rwanda tibyagiyeho. Ati murabona dushyiraho Kigali Innovation City, ati hariho university igomba gutraininga abantu bazakora kuri ICT na Innovation Club.
tukagiramo nka high tech companies zaza muri kiriya cyanya tukazamo nono kandi no kubaka financial center. Yakomeje agira ati turavuga ko mu Rwanda muri vision ati turebye muri NST1 na vision 2025 no gushaka ko u Rwanda ruba igicumbi cya serivisi z'imari ndetse n'ikoranabuhanga. Ati rero biraza guhura ati kubera ko izi company ati aya mafaranga ajyamo ariko nanone zikangurirwa kuza muri bino byanya kugira ngo bizagirire n'abanyarwanda akamaro. Ariko tutaragera kuri icyo ati gutanga imirimo by'umwihariko ati nibaza ko muza kubona ko company zo mu Rwanda ziyongereye zikava kuri ebyiri zikagera kuri enye ati zabonye amafaranga. Ubugenzuzi bukuru kandi bw'imari bugaragaza ko RDB nayo yabonye ko irishoramari ririmo ikibazo isaba ADF cyangwa se FDB ubushobozi ngo yongere umugabane w'ibigo bikorera mu Rwanda, gusa ngo kugeza ubu ntabwo ubusabe burasubizwa nk'uko bagiye bigarukaho. Mu Rwanda ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kirasaba abanyarwanda kutaba abanyamwigendaho bagafasha abafite ibibazo by'abakururira kwiyahura. Inkuru ya Asumta Kaboyi ari Kigali. Isi izirikana umunsi mpuzamahanga wo kurwanya kwiyahura buri tariki ya 10 z'ukwezi kwa 9. Ikigo RBC kivuga ko mu Rwanda abagera ku 2500 batabawe n'abaganga bagerageza kwiyahura muri uyu mwaka. RBC itangaza ko aba babona bagerageje kwiyahura ari abagana amavuriro batarapfa kuko bamaze kwiyahura bo barebwe n'izindi nzego. Nagerageje gushaka umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB ngo mubaze baba baramenyekanye biyahuye muri uyu mwaka, ariko ntigeze aboneka kuri telefoni igendanwa. Gusa imibare RIB yashyize hanze mu mwaka w'2020-2021 yagaragazaga ko mu gihugu abantu 576 aribo biyahuye muri iyo myaka ibiri. Icyo gihe RIB yari yagaragaje ko mu Rwanda iperereza ryakozwe rigaragaza ko 47% by'abiyahuye hatamenyekana intandaro yo kwiyambura ubuzima bwabo. Gusa ikizwi ni uko abiyahuye bitewe n'amakimbirane mu miryango bagera kuri 28%, nabo babitewe n'uburwayi bwo mu mutwe bari 8%. Muganga Jean Damascene Yamuremye, umuyobozi ushinzwe kuvura indwara zo mu mutwe muri RBC, yabwira Ijwi rya Amerika ko bagerageza kwiyahura bakiriye mu mavuriro umwaka ushize benshi baje bagaragaza agahinda gakabije bikageraho abantu bumva kubaho birutwa no kuba barapfuye. Buri masogonda 40 byibuze ku isi umuntu umwe aba yamaze kwiyahura. No mu Rwanda rero ikibazo cyo kwiyahura kirahari kandi giteye inkeke kuko gitwara abantu ku buryo bubabaje. Mu mwaka ushize ibyegeranyo by'imibare yatanzwe n'amavuriro byatugaragarije ko hafi 2500 y'abantu bageze ku mavuriro cyangwa ku bitaro bateshejwe kwiyahura. Muganga Yamuremye asobanura ko akenshi agahinda gakabije kazanwa n'impinduka z'ubuzima ziba zitagenze neza kandi uwiyahuye akabura uwo yasangiza ako kababaro. Icyo iyi mpuguke mu buzima bwo mu mutwe isaba abanyarwanda ni kimwe. Ubukangurambaga burakomeje bwo kugira ngo abantu bigere abafite ibibazo, hanyuma abababaye tubabarane nabo, hanyuma tubafate mu mugongo. Ndetse umuntu ntabe nyamwigendaho, ari byo bituma abantu bigunga bikavamo kwiheba no kugira ka gahinda gakabije, ari byo bibishyira kwiyahura. Ubushakashatsi bwakozwe na RBC muri 2018 bwagaragaje ko abanyarwanda bagana 20% bagenda na gahinda gakabije, muri bo 65% ari abacitse ku icumu rya Jenoside mu myaka 5 ishize. Nta bundi bushakashatsi bwakozwe bwagaragaje uko iki kibazo gihagaze. RBC itangaza ko indwara zo mu mutwe arizo zifata umwanya wa mbere mu mpamvu zitera benshi kwiyahura. Claveri Haragira Imana, uhagarariye ishyirahamwe ry'abafite uburwayi bwo mu mutwe cyangwa babukize, agaragaza ko mu muryango wabo buri mwaka hagaragara biyahuye. Muri uyu mwaka twatakajemo bantu biyahuye, ngo ni babantu mbanzi tunasuye naganirije, rimwe na rimwe natanze n'imburuza ye ku bashinzwe kubafasha. Yewe kandi igihe bamwe bajyaga babitubwira ati ariko ndumva ubuzima bwanjye birutwa n'uko naba ntariho, ndetse kutumvuga mu muryango bitewe n'uko n'ikibazo nagize cy'uburwayi bwo mu mutwe, guhezwa mu muryango ku rusengero aricaye ubicaranye ari mutaragiye muvuye iruhande, ibyo byose yabitekereje aravuga ati sindi kwikora n'iki. Haragira Imana asanga kurinda biyahura cyangwa ababyifuza bidasaba ubuhanga bwinshi. Icyo dusaba umuryango nyarwanda ni uko burya umuntu iyo agiye kwiyahura abanza imburuza. Dusaba umuryango nyarwanda kureba imburuza z'umuntu
umuntu iyo muzi mubana ari inshuti yawe ari nabo twagiye dukura ku munsi wa nyuma cyangwa ku munota wa nyuma babitekereje na n'ubu bakaba batanga ubuhamya ko babitekereje ariko babiretse kuko twabafashije dasaba umuryango nyarwanda rero kujya batabigira imikino bajye bagerageza niba utanabishobora ubitangeho amakuru inkuru za RBC isaba kwita ku bafite ibibazo byabatera kwiyahura ntitandukanye n'itangwa n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima w'emesi ibinyujije ku rubuga rwayo rwa interineti uyu muryango utangaza ko buri mwaka abantu bagera ku 170,000 biyahura ku isi yose OMS igasaba abantu kwegera abagaragarwaho n'ibitekerezo byo kwiyahura bakabahumuriza bakerekwa ko hakiri ibyiringiro umunsi mpuzamahanga wo gukumira kwiyahura watangiye mu mwaka w'2003 ku rwego rw'isi mu Rwanda ho ikigo gishinzwe ubuzima RBC cyatangiye ubukangurambaga kuva muri uku kwezi kwa cyenda ubukangurambaga bukazagera mu mpera z'uyu mwaka RBC yatangiye ubukangurambaga mu ntara y'Amajyepfo abakozi bayo nabo mu bigo nderabuzima barasobanurira abaturage iby'ubuzima bwo mu mutwe no gusaba abafite ikibazo cyo mu mutwe kugana muganga agafashwa aho gukomeza kwigunga Asumta Kaboyi Ijwi ry'Amerika i Kigali Turacyari mu Rwanda hatangajwe ukwezi kwahariwe gusoma no kwandika ni igikorwa cyatangirijwe mu karere ka Rubavu mu mudugudu w'ikitegererezo wa Rugerero uherutse gutuzwamo abatishoboye n'abahuye n'ibiza inkuru ya Gloria Twishime Ni igikorwa cyaranzwe by'umwihariko no gushishikariza abakuru n'abato kwimakaza umuco wo gusoma no kwandika binyuze mu mbyino, kumurika imideli, imikino, imitambagiro, imivugo n'ibindi. Cyari cyitabiriwe n'abayobozi batandukanye muri Minisiteri y'Uburezi, abarimu, imiryango mpuzamahanga itera inkunga ibikorwa by'uburezi, nk'umuryango w'abanyamerika ushinzwe iterambere mpuzamahanga USAID, Soma Rwanda, umuryango Save the Children, abanyeshuri baturutse ku bigo bitandukanye n'abandi. Iki gikorwa cyari kigamije gufasha abaheruka kugirwa ingaruka n'ibiza byibasiye uturere turimo na Karubavu. Ukwezi kwa gatanu amashuri atandukanye yo muri aka karere yashegeshwe n'ibiza ku buryo wari kwagera nta n'intebe n'imwe nzima yari kwasanga kimwe mu bigo byibasiwe n'ibiza by'imvura nyinshi yateje imyuzure harimo seminari nto ya Nyundo aba ni bamwe mu banyeshuri baho bigeze kuganira n'Ijwi ry'Amerika ubwo ibi biza byabaga byaje muri doro abararaga hasi mama araturabiragenda muri classe ho